intambwe z'umukiranutsi ziza zirindwa umunyereri, ziza zirindwa icondo yewe, ziza zirindwa amazi arimo isabune, ziza zirinda amakaro basutsemo amazi, ziza zirindwa. Nubona harimo amazi menshi tukagende amaguru atarimo urukweto, ambara amaguru afite urukweto rufata, apana za kambabiri zinyerera. Muzamugira ubwenge, basutse amazi kuragenda gusa ibirenge bitagiramo urukweto, urabanza agatwe hasi. Inzira turimo hari igihe imenwa mu isabune, hari igihe igira icyondo. Ugomba kurinda intambwe zawe ubunyerere. Imana iyo yagukomeje haba naho ugira umwaka ibiri itatu ine uri kuri kakarago, ceceka gusa utegereze, ceceka. Iherezo ryawe rizaba nk'izuba ihanga, izuba rya saa sita, kuko umunsi Imana yavuze ngo ndagutereye gutya ikava ngo ndakuzamuye ndakurahiye. Ngira ngo tumaze kumenyerana nabo, yongeze hano hari ukuntu ibijyanye na mikoro batangira kubihindura, kuko singira ijwi rinini kandi singira ijwi rito. Hari uburyo ngira ngo ntazamenya gufata mikoro, niwacu bamaze kubimenya. Rero mumfashe nubwo nayigera hariya izifata ivuge, sibyo? Imana ibafashe cyane. Ikindi ndagira ngo nshimire Bishop na Mama Bishop na timu yose bakorana kuba baratekereje kudutumira. Ikindi bakanihanganira, wa gatatu ushize sinabishoboye kuza, ariko kubera ko ari mu rugo nta kibazo biba bifite. Rero sinshima cyane kuko aha ni mu rugo banashitse, nta byinshi navuga, gusa turabashimiye. Namwe mwaje, ndumva tubashimiye ko mwaje kumva ijambo ry'Imana. Ariko ndagira ngo mbabaze, mukunda ijambo ry'Imana? Mukunda ijambo ry'Imana? Yes. Kuko harabuze ubona iyo gusirimba guhagaze bahagaritse kidogo, ukabona bagiye mu bindi cyangwa se basohotse, ariko ntacyo wakora na rimwe utumvise ijambo ry'Imana. Byo ndabibasaba, muzamwiga no kwandika, mugende muzamwumva, mucukumbure, mumenye ijambo ry'Imana. Uyu mwanya uko umwuka nasenze Mwuka Wera kugira ngo afashe, tubahereze icyo umwuka yashize ku mutima. Sifa kwa Mungu mirele na mirele. Kandi mbasabe kugira ngo menye ko turi kumwe nabaye mwarimu igihe kinini, muja munakira. Amen. Yo, Imana yampaye teme cyangwa se Mwuka Wera wampaye teme ivuga hejuru y'inzira y'umukiranutsi. Noneho iyi teme ivuga ngo inzira y'umukiranutsi, ni ukwivuga inzira y'umukiranutsi. Kandi ndagira ngo muje kumenya ko dukoresha Zaburi ya 73. Ni ndangise nja gusoza, ndasoma ahandi hamwe mu migani igice cya 4 umurongo wa 18. Niyo 20 gusa nsoma, kandi niyo nganiraho, kandi mu biganiro tuganira ndavuga ingingo zigera kuri 5 zijyanye n'inzira y'umukiranutsi. Nongere subiremo inzira y'umukiranutsi. Turatinda cyane muri Zaburi ya 73. Muri iyi teme tuganira hejuru y'inzira y'umukiranutsi, ndagira ngo mbanze mvuge iki kintu.
tuvuga inzira inzira ni iki no kuvuga ngo inzira naho tunyura tugana iyo tujya nico bita inzira no kuvuga ngo niba turimo tujya mu ijuru hari inzira iganisha mu ijuru iyo mpaye ntashye iwanje mu rugo hari inzira iganisha mu rugo iwanje iyo mpaye ibutare hari inzira iganisha hehe ibutare iyo tuvuga rero ngo inzira y'umukiranutsi ni ukuvuga ngo ugomba kumva deja urugendo uburyo turimo tugenda turimo tugenda aha rero impamvu natangizanije n'ibi ngibi ni ukugira ngo mwumve ko isomo rya mbere tuvanamo mu iri jambo rivuga ngo inzira y'umukiranutsi icya mbere intambwe z'umukiranutsi zirindwa ubunyereri muvuge ngo amen mwongere cyane amen iyo ugenda mu nzira ugendesha amaguru utera intambwe ujya imbere uri mugenda ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko intambwe zawe wewe mukiranutsi zigomba kurindwa ubunyereri icyo ni kinyarwanda mwumva ubunyereri ni iki ni ukuba ngo ni ahantu wakandagira amaguru yawe akagenda niba utaguye ugahusha inzira asifiwe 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 inzira z'umukiranutsi zirindwa ubunyereri cyo ni icya mbere usomye hano igice cya 73 umurongo wa kabiri haravuga ngo ariko njyeweho ibirenge byanje byari bugufi bwo guhanuka intambwe zanje zari zisigaje hatoya zikagira gute zikanyere ni ukuvuga ngo yagarukiye hafi kugira ngo atembe kugira ngo ave mu nzira kugira ngo agwe intambwe ze zari hafi kunyerera ngo zigende mureke mbabwire iki kintu bakoze b'imana bana b'imana baririnze ba pastori buri muntu wese iyo utarebye neza mu nzira y'umukiranutsi uhura n'ubunyerere kandi ihuye n'ubunyerere butuma uhusha inzira muvuge ngo ame mwongere cyane ame niba uri umukiranutsi uri hano uri mu nzira zigenda mu buryo bwo gukiranuka ikintu ugomba gutekerezaho rinda izo ntambwe zawe ubunyerere kuko nukandagiramo uranyerera mwana ubise muvuge ngo ame uranyerera kandi ntibiza bikonta ngo ninde yaba ari bishop yaba ari aposto yaba ari reverenti yaba ari pastori yaba ari umuririmbyi umeze ute yaba ari umucuranzi umeze ute iyo atabaye vigila iyo atabaye umunyabwenge aranyerera nzabakiza avuga ngo ame nabonye wankurikiye cyane vuga cyane ngo ame abaririmbyi mwese muvuge ngo ame cyane ame haleluya ririnde intambwe zawe uzirinde iki umunyereri ndashaka kongera gusubiramo urinde intambwe zawe wa mukiranutsi we rinde intambwe zawe ubunyereri tumupe bwana utukufu abana yabankurikira nano
n'abandi bahaye bakurikirana ku murongo n'abazakurikira inyuma tugire ngo bageze ahantu hatari umunyerere njyewe ngomba kurinda ibirenge zanjye ntanyerera mwigize bitangaza ngo ndi gitangaza ngo shitani ntiyakugera urinde hamwe amaze guhinduka utumana tinya inzira z'umukiranutsi zirindwa ubunyerere uyu mwanditsi iyi ndirimbo y'izaburi ya mwene Asafu aravuga gutya ngo umurongo wa kabiri ngo ariko njeweho ibirenge byanje byari bugufi bwo guhanuka intambwe zanje zari zisigaje hato zikanyerera hari abantu bari muri iyi context ntabwo Imana yampaye iri jambo uyu munsi ijambo ryaje kuramira kugira ngo ibirenge byawe ubigarure byari bigiye ariko uracyahagaze garura ibirenge byawe bitanyerera kureba aho ukandagira kugira ngo utanyerera icya kabiri sifa kwa Mungu sifa kwa Mungu ushobora kumbwira ngo ese umukiranutsi arinda intambwe ze ngo zitanyerera intambwe z'umukiranutsi ziza zirindwa umunyerere ziza zirindwa icondo yewe ziza zirindwa amazi ari mu isabune ziza zirinda amakaro basutsemo amazi ziza zirindwa nubona harimo amazi menshi tukagende amaguru atarimo urukweto ambara amaguru afite urukweto rufata apana za kambambiri zinyerera muza mugira ubwenge basutse amazi kuragenda gusa ibirenge bitagiramo urukweto urabanza agatwe hasi inzira turimo hari igihe imenwa mu isabune hari igihe igira icyondo ugomba kurinda intambwe zawe ubunyerere cya kabiri ushobora kumbaza tese pasi banyerera hehe ubwo bunyerere ni ubuhe iyo usomye ku murongo wa gatatu mwumva ubu bunyerere umurongo wa gatatu haravuga gutya ngo kuko nagiriraga ishyari abibone ubwo narebaga abanyabyaha baguwe neza nimwumva ubunyereri buri tere danjere subiremo kuko nagiriraga ishyari abibone ubwo narebaga abanyabyaha baguwe neza ubunyereri bw'intambwe z'umukiranutsi butangirira kuri iki kintu bitangirira kurangwa no kwifuza aho gutekereza ko wifuzwa sinzi niba mwanumvise ni ukuvuga ngo bitangirira aho uhaye wumva mu mutima wawe hatangiye kuzamo kwifuza kuruta kumva ko uri umuntu uhaye wifuzwa fra vuga ngo amen nutangira kumva uwo mutima waje wo kwifuza aho gutekereza ko uhaye wifuzwa uzaba watangiye kunyerera imana ishimwe ko iri teraniro riri mu rubyiruko cyane kandi iyo ngeze mu rubyiruko niho nzatinda muzamureka bamuzeye ko barasaza abade nimubarekene ba mukecuru bariya ko baragenda fyuca y'igihugu na fyuca y'itorero muri mwebwe tugomba kurema karakata y'abagabo batifuza abajene batifuza ariko bumva ko bifuzwa muvuge ngo amen mwongere cyane haleluya mwongere haleluya indwara aho izitangirira
umugabo utazunyerera ni umugabo uzawumva ko ahware uwe mu buryo Imana yamugize ni number 1 tukumve ko hari ukuri tukuri imbere kuko kuri urumwihariko tawe musa ariko nutangira kureba abandi ukava ngo harabakuruta harabarushiki uri kinege mugamo haleluya oh haleluya uyu mugabo muri indirimbo aravuga ngo dore icyari cyashatse kunisha ngo nitegereje abanyabyaha ngo mbarebye ukuntu baguwe neza ngo ndabifuza ariko none ndatangaye n'ukuri ngo arabifuza de no iri jambo rikavuga ngo kuko nagiriraga ishari abibona ubwo narebaga abanyabyaha baguwe neza nimwumve namwe ngubwo nitegerezaga abanyabyaha baguwe neza noneho kiyabacireba atangira kwifuza ari abarimo ibyo byifuzo byo gutekereza ko wifuza aho kumva ko wifuzwa wanyereye hari abantu bisa aho ngaho wagize gute wanyereye kuko Imana ntiyaduhamagariye kugira abo twifuza Imana yaduhamagariye kugira ngo batwifuze ibwira itorero ngo muri umunyu umwe w'isi ngo mukaba n'umuco w'isi ni gute umuco wo kwifuza umwijima ndashaka ko babaza ni gute umuco wa kwifuza umwijima igihe umunyereye wibagiwe identity yawe wibagiwe uri uriwe icya mbere hano kizakwereka ubunyereri ko bwafasha ni igihe wumva ko kwifuza aho kumva ko wifuzwa ikindi cya kabiri kigaragaza ko banyereye ni ukutamenya kurwana urugamba komera numva neza kurwana urugamba bwibye amaso yawe agira gute areba urugamba rw'ibigaragarira amaso yawe ibaye ubaye umuntu wumva ko utamenya kurwana urugamba rw'ibintu bihaye bigaragarira amaso yawe ngo umenye kubijera n'uko bitegeka wanyereye mvuga ngo amen ni ukuvuga ngo ibyo tubona byose tugomba kumenya kurwana urugamba kuko ibyinshi bitwica nibyo amaso yacu abona n'amatwi yacu yumva maze satani akaduha ikinyoma gitandukanye n'ukuri aha nutamenya kujera ufite ikibazo wageze mu bunyerere sifa kwa mungu sifa kwa mungu mana yo mu ijuru we mana yo mu ijuru we mana yo mu ijuru nimwumve ukuntu uyu mugabo icyari gitangiye kumunyereza nuko atamenye ko agomba kumva ko ari umuntu wifuzwa ahubwo yifuza nuko atamenye kurwana urugamba rw'ibigaragarira amaso ye simva soma kuko umwanya ari muremure umwanya ari mutoya nuhera ku murongo wa 4 ukageza ku murongo wa 12 simva soma ndagira ngo muje kureba ubwo bunyerere uko bumeze nindangiza ngiye gusa naho mbivuga gusa ndagenda simbuka nimwumva ageze ku murongo wa 4 aravuga kuko batababazwa mu ipfa ryabo ahubwo imbaraga zabo zirakomera kibagira imibabaro nk'abandi kibaterwa n'ibyago nk'abandi nico gituma ubwibone bwabo buba nk'urunigi mu majosi yabo urugomo rwabo rukabatwikira nk'igishura amaso yabo avanwe mu mutwe no kubyibuha kwabo murumva bafite ibiruta iby'umutima w'umuntu wagira gute wakwifuzwa ibi byose karadekirivisi muvuga ngo haleluya mwongere cyane haleluya karadekirivisi isi frank ngwino hano nawe pete ngwino mwana wawe urebe neza ndi mu nzira
iyo umukiranutsi ndimo ngenaye kutamenya kurwana urugamba rw'ibyama bigaragarira amaso yanje cyangwa ngo amenye ko nifuzwa kurutuko nakwifuza nahindukira gushya kareba bagenzi banje tubana twiganye twarangizanije dufite diplome zingana ndetse mbarusha shobora kuba mfite n'akazi kabarenze ariko kubera ko intambwe z'umukiranutsi zifite uko zikandagira zitaza dipfa gukandagira azindi ngo zikandagira izindi ngo zikandagira aba ngababo ni inshuti zanjye turagendana turanabana inzira z'ubukiranutsi sizo bagendamo ibo bagenda uko bumva bashaka mu kanya gato nakubita amaso gushya kabona ubuzima bwabo butandukanye n'ubwanjye komana numva neza ngo ba ngo ntibagira ingorane na zimwe ngo bagira ibiruti by'umuntu yatekereza sibyo nukuva ngo baragwijije za konti ngo kugeza igihe babyibuha ngo amaso yabo agasaka kusa yaho yava yeye mu mitwe yabo ubaguwe neza baraho ukaza ugenda uti buhoro n'amaguru nyuma y'iminsi mike ugatangira ko barasohoka muri za Benz nifunguza bakazi kugira gushya abandi bana sikise ariko ntiwibajije ngo se umuntu agirwa n'ibyo atunze cyangwa agirwa n'uwo ari we komana numva neza umuntu agizwe n'ibyo atunze naho ibintu biza bitangirira noneho ngo yabitegereza ngo yo abandi bana we abandi bana none iyo utangiye kumera gutya ngo abandi bana kandi uri mu nzira zo gukiranuka uzamenye ko watangiye kunyerera kuko komana numva neza Imana yabahaye impano fuko kwa Frank amaze bakaririmba wa bakaririmba mwatangiriye rimwe baje gukubita kabiri star bakandika hari sibyo nta kundi biza bigenda ariko Frank aracyambariye agashati kamwe aracyigendera nuko yimereye aracyagenda buhoro kuri ariko abandi bagize satana akamubwira ngo we sauti pamba angaria mwenzenu abana bagezeyo bagezeyo we abana bagezeyo utangiye kwifuza kuruta uko utekereza kugira gute wifuza wanyereye komana numva neza tuvuge ngo haleluya muvuge ngo amen noneho uyu mugabo ngo ajye kwitegereza aravuga ngo ikirenge cyanze cyari cyagiye ikirenge cyanze cyari cyanyereye pa cyari cyahuye n'ubunyerere impamvu nitegereje abadakiranuka ukuntu baguwe neza ukuntu bameze ukuntu batera imbere sikise ibintu byose bakoraho ngo bafite everything kila kitu icisha abantu ni ugutekereza kwifuza kuruta ko batekereza ko bifuzwa ese ubu hari abantu bumvise hari abantu bumvise sinza nshaka kujya muri detaye buri muntu wese yirondorere umukobwa akaririmba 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 bakobwa beza mwe muri hehe bana banje we ngabariya bariya nshuti zanje nimuhaguruke mwembi bariya baje kurusengero n'ejo bundi gikobwa cyiza ni gikobwa kiza nimubongera amashyi menshi cyane sibyo barangiza bakaririmba muri Four Square bakaririmba hirya no hino n'ibindi bindi imyaka 25 26 27 kibara celebrating mariage babandi bigize nabi hariya bakubita kabiri umuhungu yabamutwaye kuko gabo ntaza hitamo uwo ahuye nawe yose banabeba akamubwira ngo uzusenga Imana yishye suna tuangalia sisi agatangira kuja kuzimurira Imana akayibwira ngo ariko twacumwe iki ko twagukiranukiye bariya bakaba baturusha amasikise baturusha kugenda n'ibindi nutangira kwifuza biriya aho kumenya ibanga ari kurimo n'uburyo wihishe ahubwo niwe wifuzwa uzaba watangiye kunyerera komana numva neza uzaba watangiye kugira gute kunyerera kubera ko bagize mu ntambwe iyo kumva ko wifuza kuruta gutekereza ko wifuza. Amen.
nimwicarire abana banje ariko ngira ngo nabaye nkutanga ingero kugira ngo munumve neza turi kumwe turi kumwe muvuge ngo amen mureke mbabaze nkubu mbabashije byukuri nkubu Franke hari umuhanzi wo kwisi yakwifuza kwa muruta sinshaka kumuhereza isi ndashaka kubabaza hari umuhanzi watekereza ko bizenda wakwifuza ngo ndashaka gusa nkawe ubu ngubu ku Imana yakugize n'umwimerere yawe sha ukoga niwe natanze ku rugero izina ryaje vuba ese akazi nakabura kahe muko Aline niko nzabake kakuriye uzubyina sha ubaze ukubita gutya abadayimoni bose bakanyeganyega iyo bari umunsi umwe yageze iwacu ku rusengero aratubwira ngo nimwikirize haleluya ngo kubera ko abadayimoni bahano baza babarwanya ngo ntibazi ivugo tuzatuvuka turabasobaganyiriza kuko ntibatumenyereye umugabo uvuga abadayimoni bose bagasobaga bagacanganyikirwa ninde muntu ungana nawe ariko satani akakubwira ngo uri le dernier abambara akabutura akagerera hano kuzuyira umugi akavuga ngo jeune premier amaze akagutingisa akagutera ubwoba mwari mwabona musarire abantu batazi Yesu bazi kwihagararaho bakaduteroriza amaze twebwe tuzi Yesu tukama dupfukama nyine why tawuza mfukamisha kuko uko nizi nuko Imana izi n'uburyo Imana imbona kandi appreciation y'Imana iraruta iy'abantu sema haleluya noneho iyo utangiye kuva ngo harabandutse bibi kibazo inza nibaza muvuge ngo haleluya inza nibaza iki kintu isi yakagombye kwifuza itorero ariko itorero ntiryakagombye kwifuza isi ariko mureke murebe tendance iriho itorero ryifuza isi aho isi uko twifuza ni ukuvuga ngo twashime ibyabo ko ari byo bigezweho kuruta iby'Imana yaduhaye kandi twe bakagombye kwitegereza abakozi b'Imana basigaye bagenda nko ku isi imeze bakitwara nko ku isi imeze abahanzi bakamera nko ku isi imeze abavuga butumwa bakamera nko ku isi imeze umuhanzi yamaze gukomera wa gospel atangira guhindura marche n'umusatsi n'imvugo akaja muri seke ngiyo kunyerera icyamujanye si ikindi nuko atamenye uwo ari we ngo amenye ko yifuzwa aho kwifuza umuvuga butumwa ni gute no hinduka ndi umukozi w'Imana Imana yemera n'ijuru ryemera ngo niganise wanyereye hari abantu bashobora kuba abantu bose bavuga ngo amen nk'umuhanzi uririmba akabigitangaza kubera ko yabonye ngo hari ariho hatoya abandi bamurushije za 6 akavamo akava agashingura ikirenge mu ntambwe nyazo akaje gukandagira hano mwabana b'Imana mwabahungu mwabakobwa mwabakozi b'Imana mwabakozi b'Imana mwe bana twabyaye kimugira bo musa ariko nimwumva kosa ikinyoma cha shetani muzagenda mwabavuga butumwa mwabakozi b'Imana mwabakozi b'Imana inzira z'umukiranutsi zirinda ubunyerere sifa kwa Mungu sifa kwa Mungu sarere reka ndangise reka mvuge icya gatatu uwagera ikintu cya gatatu mureke mbabwire iki kintu mbona nasifiwe buriya ibintu by'isi nigihe narimo soma numvise ko umwuka nsobanurira ibi ngibi byose turwana nabyo bigaragarira amaso yacu bimegeze nka bya bishimba bimwe byatumye Esau atakaza umurage w'ubufura ngo kubera ko yaryohewe n'ibishimbo ukuntu ngo byari bitukura ngo aravuga ngo mpereza nge yirukanse hejuru y'umurage w'ubufura arawuhebura mwirinde bitukura mwirinde bitukura mwirinde bitukura icya gatatu sina
agaraga muri konkini ryo hajya navuze ngo inzira yiki y'umukiranutsi. Icya gatatu ni iki ngiki. Iyo usomye ku murongo wa 13. Umurongo wa 13. Haravuga ngo ni ukuri. Nimwumve neza. Ni ukuri. Nogereje ubusa umutima wanje. Ni ukuvuga ngo nakiranukiye ubusa. Hari aho tugera iyo tumaze kunyerera, tumaze kumva ko twifuza kuruta ko tumenya ko batwifuza, dutangira gushyindura icyicaro ngo ni ukuri nogereje ubusa umutima wanje, kudacumura nagukarabiye ubusa. Murumva iri jambo rivuga gute? Rivuga ngo nakiranukiye iki ubusa, nogereje ubusa umutima wanje, kudakora ibyaha nabibujijwe n'iki n'ubusa. Kuko ababikora baraprospera, nibo bavugwa, nibo kandi igitangaza kiriho koko ubireba n'amaso y'umubiri uzobona bafite 6, ariko ntibika kubeshya. Noneho iyo usomye hano ku murongo wa 13 rero atangiye kuvuga ngo ni ukuri nogereje ubusa umutima wanje nakiranukiye ubusa, kudacumura nagukarabiye iki ubusa. Iki kintu rero kitwereka iki? Ubunyereri bukuvana mu cicaro wari urimo, bukakwicaza mu yindi ntebe, burakudevia inzira nyakuri wari urimo, bukakwerekeza mu yindi nzira itagize gute itari. Iyo wemeye kunyerera ndakurahiye tuzaguma muri ya nzira, uzaba wari kuwerekera igutare, usange werekeye ikibungo, kandi uzaba wahabanye n'iki n'ubushake bw'Imana. Nimba uyu yari yarakiranutse agenda atya, aravuze ngo n'ubundi mbabajwe no kuba narakiranutse, niko gushaka kuvuga gute? Ngomba kwisubirira mu byo abandi bose, ibibahesha sikise, ibibahesha akantu, ibibahesha, ibibahesha. Ariko reka nkubwire ikindi, sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Wirinde. Icya kane, iyo bimaze kukunyereza bikuvanye mu nzira, bizana ingaruka mbi ku ishema ry'umuhamagaro wawe, bikazana n'ingaruka mbi ku cyubahiro cy'Imana. Usenya ukuzi ngo urahagaze. Murano baye magambo mbabwiye, mwumve neza. Bizana ingaruka mbi, bisenya ishema ry'umuhamagaro, bisenya ishema y'icyubahiro cy'Imana. Wibwira ngo urahagaze, kera warasenyutse. Usomye ku murongo wa 15 haravuga gutya ngo iyaba naravuze nti reka mvuge ntyo, mba narahemukiye ubwoko bw'abana baho. Ni ukuvuga ngo Mana mba naraguhemukiye pe. Bishaka kwerekana iki? Bishaka kwerekana ko buriya iyo utarinze intambwe zawe ubunyereri, uza wibwira ngo uracyari umukozi w'Imana byararangije, ukaza usigara wibwira ngo urahagaze waraguye. Nubwo abantu bose bavuze impundu bagakoma amashyi, ijuru rihaye ryandika zero. Ndashaka kukubaza, jiri iri mu isi cyangwa iri mu ijuru? Ndi mu ijuru. Imana ivuze ngo yego birangiye, ivuze ngo yabandi bavuga ngo yego ntakiba gihari, muzirinde ko isi yavuga ngo yego. Uhagaze neza, Imana yarahakanye. Gukomera kw'Imana no kwemerwa n'Imana nuko intambwe zihagaze mu kirano. Ntabwo ari sikise, ntabwo ari ubwinshi, ntabwo ari amajwi, si n'ubutunzi, n'uwuriwe. Ko muranumva neza? N'uwuriwe. Kuvuga ngo ha ni apparence extérieure never, ntabwo ibirebeshwa amaso ari byo bigira uwuriwe, keretse icyo Imana ikuvugaho. Kandi icyo Imana ikuvugaho ni igihe Imana yemera intambwe zawe gusa. Mana asifiwe. Icya gatanu ndangirizaho ariyo teme, ngeze muri sije sasa,
ibi byose nubwo no bivuga ariko se umuntu ahagararate asindate amerate kugira ngo atanyeganyega ikiza kintangaza nusoma iki gice cyose ukagisoma cyose ukagera ku murongo wa 17 uzatangara uyu mugabo ngo intambwe ze zari zigiye kunyerera pe yagi umva ikintu cyamukishije ikiza kidufasha ni kimwe ibanga ry'insinzi ni uguhishurirwa kugira revelation apana maso gushishurirwa n'Imana uyu aravuga ku murongo wa 17 ngo kugezaho na nagiriye ahera h'Imana uyu mugabo yacanganyikiwe karabona abanyabyaha nibo bateye imbere karabona ibyifuzwa byose abandi nibo bafite we ntabwo abifite ngo umunsi umwe aragenda yinjira ahera h'Imana ageza ahera h'Imana asabana n'Imana Imana ifungura amaso y'umutima ntiyabakerebesha umubiri ngo afungure amaso y'umutima none habona icyo atari kubonesha amaso ngo kugezaho nagiriye ahera h'Imana nkita ku iherezo rya yababanda none haja kureba gutya areba ukuntu batangiye hari ibihangange noneho abakurikiza amaso uko bazarangiza babandi bakomewe amashi babandi bavuze ngo ni igitangaza babandi bahinduye icicaro babandi bahenzwe bananiwe kujera n'ibigaragara ngo aje kwitegereza iherezo ryawe atayiwe kumbe niyibagana ati tu kuya y'amaso arahindukira ati namenye inzira zabo banyuzemo aho zihaye zerekeza namenye inzira zabo zihazigira gute zerekeza nabimenye ngo akubitayo ati tu ndagaruse nabimenye erega bariko bankanga ntacyo aricyo iherezo ryabo ni hariya twagiraga umuvugabutumwa yakomezaga iza twigisha ngo hariho imbwa y'inzungu ibyibushye ariko ngo izirira ku isahani ifite umukufu baziritse hakaba n'akandi kirwa kirukanka ku musega kato gato ngo karaza ngo gashike gahura nayo atariko wewe wari iki nukungwa na yewe hatuye umubyibuho n'uwikatiza ngo ndira ku isahani di wewe mucezo wirwa kakatagira icyo kagira ibiryo ngo amare kwitega ati bankunyeganye guzine ube nkuwirukanka ngo agire ngo arashagira gukemu gozo ramukuru ati nahishuri wico ntabonye nzasigara na freedom nigiye dukeye ariko ndyame kare uvuga ngo Imana idufashe mwongere cyane Imana idufashe buriya hari ibintu utazubona bizagatumye ukomera niherezo ngo agiye kwitegereza ishuriwe ngo aje kwitegereza iki iherezo ry'abo bantu amaze kubona iherezo ry'abo bantu arahindukira aje kureba n'iherezo ry'iki ry'abakiranutse aravuga ngo se muri ibi byose nahita mwiki noneho wagera mu migani ikintu kiza kintangaza munkurikire Bwana asifiwe imigani igice cya 4 umurongo wa 18 ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'iki iha mwumvise icyo kintu ni murebe sasa numara kugira iki ishishurirwa muvuge ngo ame mwongere cyane ame hano berekanye iherezo rya ry'umukiranutsi berekanye n'iherezo ry'iki ry'ukiranirwa noneho nuhishurirwa bizaguha imbaraga uko umukiranutsi dore ko atangira akomeye munkurikire neza atangira akomeye avuga agira gute uko imyaka igenda akazagenda nyuho nkabuje ashira mwirangiza rye izina ryiwe rikibagirana kubwiza ukuri bariya bose ushobora kuba wibwira ngo ngo barakomeye bameze gute iyo adashigikiwe iyo atari umukiranutsi iherezo ryiwe ryose rigenda rishira ariko ngo aje kuvuga umukiranutsi uko umukiranutsi aje amera ngo aze atangira nk'umuco w'umuseke
murukerera murukerera azamera gute numucyo mutoya uzagera saa tatu izuba rikiyongera ngo kugeza igihe gukomera kwe ngo kumera nk'amanywa y'ihangu izuba rya saa sita ryatangiye ariko umuseke bikagenda bikura reka mbabwize iki kintu abantu b'abakiranutsi uzubwira abantu babwire ngo tegereza muvuge ngo ame mwongere cyane tegereza noneho iyo ugenda uko ugenda utangira buhoro bakaba basigara bati mpaye uriya ni wa mwana uriya ni wa uriya ni we yatangiye ari umucyo muto nk'itabaza rito karagenda yaguka dutangira nk'isoko ikaza igenda iva fleuve iba lake fleuve osea ni uko umukiranutsi aza amera nta mukiranutsi namba aza atangizanya na faible commencement ariko akaza agenda yaguka agaga reka tumeze nka Yesu umunsi Nebukadinezari ati inzozi ngo yabonye ikigirwamana kinini ikibuye igisitati ngo agiye kubona ngo abona akabuye gato ngo karaza kikubitaho kayihindura ivu ngo agiye kubona ngo abona ko ryabuye rikuru ni uko tuba tumera tuza turi akabuye gato tukaza tugenda tugagagara n'abantu uwo ni umukiranutsi muvuge ngo haleluya tugenda tugagarana ndagira ngo numara guhishurirwa uzambwira icyo uzahitamo uzahitamo gutangira ukomeye ukarangiza abahindutse ubusa gutangira uri muto ukazarangiza uri igihangano muracyari muntu wabaririmbye muvuge ngo ame ngiye guheza urugero rutoya ruto gusa umunsi umwe muka Hamani yabwiye Hamani sinjya ku makuru menshi amakuru menshi sinyajyaho uko byagenze abayuda bashire n'ibindi Mordekayi yari umuzamu hariyo ngo agiye kumwaka ngo aje kumumanika ku giti agaruka asanga umwami yaraye arose aramubaza ngo si umwami akunda yagira ate ati uzamuzengurutse arava ngo genda ufate Hamani hariya umuzamu umushire ku ngamiya umwicaze y'umwami umugende inyuma uhaye iva ngo dore uw'umwami yahaye iki icyubahiro noneho ngo agaruke yuzuye ivumbi agisubira kuja gusangira ngo agaruka yacitse intege ngo umugore aramubwira ngo ubwo utangiye gucogorera imbere ya buriya bwoko ubwo utangiye gucogorera imbere uri ubwo ari umuyuda ugatangira kumucogorera imbere wahasize ubuzima nimutegereze Hamani yari premier minister yatangiye ari igihangange nuko agenda amanuka atyo arashira Mordekayi atangira ari umuzamu agenda agagara uvuge ngo ame mwongere cyane haleluya imana iyo yagukomeje haba naho ugira umwaka ibiri itatu ine uri kuri ka karago ceceka gusa utegereze ceceka iherezo ryawe rizaba nk'izuba y'ihangu izuba rya saa sita kuko umunsi imana yavuze ngo ndagutereye gushya ikava ngo ndakuzamuye ndakurahiye hari abantu bise bavuga ngo ame mwongere cyane ame inzira y'umukiranutsi igenda buhoro ariko igenda yishimangira tukihute kurya ibidahiye uzitonda uzarya ibihiye ame ariko ikizakurinda nuko utagomba kwifuza abandi uzamenye ko bakwifuza umukiranutsi azagenda buhoro kidogo abantu bibwira ngo arasuzuguwe naho ni igihangange Pawulo umunsi umwe yaravuze ngo baza batwita abakene ahubwo ntiyavuze ngo turatunze nitwe tubatungishije ngo bakatwita ko tutazwe ntiyavuze ngo turazwe arava ngo tubirangirire ndumva satani agira elangaje ikinyoma asifiwe atukuzwe Yesu urashaka kuba ikirangirire urashaka kuramba
urashaka kuzarangiza uri umuca ungana n'izuba rya saa sita ibanga nirimo rinda intambwe zawe ubunyerere ubu uriwe wirinde kwigana ariko ninde bakubwiye ukusa kusuzuguwe ko satani azabeshya ninde bakubwiye kutazwe uja kwigana abandi ngo bigendike ninde bakubwiye kuri fotokopi wabaye wowe ukagumana n'Imana ehereza ndangara n'ukuri hari igihe uja kureba kazibona n'abavuga butumwa batangaye guhenda ariko wavuze uko Imana yakuremye ngo Imana haleluya mbuvuga ngo haleluya mureke mbabwire icyo kintu nta muntu usa n'undi ku isi ntimubone izi ntoki zanyu izizafinga iyo ugiye gukoja kusaba viza n'ibindi bakakubwira ngo shiraho gutyo nta wundi muntu ku isi waza ngo ashireho asa nawe za miliyari zituye isi nimba n'intoki zitasa ni gute uzabibwira kuzasa na bishop wabaye wowe ngicicisha abakozi b'Imana wabaye wowe ninde wakubwiye ko umuhamagaro wawe uzasa n'uwundi wabaye wowe ninde ukubwiye uko nzanyobora Kimisagara ariko bishop azayobora Foursquare yabaye wowe nkabaye wasenze ariko yaba twagiraga ikiboko ngo tuba dukubita abantu duhere ku nzara nagukunze nagukurikiye nkiri online ndagukurura nama numva ko nagukuruye wowe fra wowe sha nzabaki reka kongorera ngwino hano ujuba wowe asifiwe ubu hari kindi naba nshongeyeho cyangwa ndekeraho narangije tumupepewe mwakoze duheze imana ike icyubahiro inzira ziki z'umukiranutsi zirarindwa atangira ameze nk'umuseke iyo yarinze intambwe ze akaza gusoza ameze nk'iki kizo umunyabwenge aza yita ku iherezo rye basha mureke ndangize kuri iki kintu nzambwira abantu iki kintu umunsi Imana impamagara njyewe kuba umupastori umwuka yarambwiye ngo tutegereze uko batangiye utekereze kuzasoza uriya nicyo gitumiza nitwararika cyane wankanga kuko si we wampamagaye nzambaza umwuka wera simpaye ndeba iki ndimo ndeba uko nzasohoza nimubona Imana irabahamagaye kuririmba kuko muzamuririmba larme gisubizo bande ntimukaze muvuga uko mwatangiye muzamutekereza uko muzasohoza buriya muri bibiliya ngira personaje biza ndeberaho Samuel ari mu bantu bakomeye umunsi umwe yahagaze imbere y'iteraniro ayoboye ryose rya Isiraheli bamaze kuva ngo basabye umwana arababwira ngo natangiye kuyobora ndi umwana imbere yanyu mumenye ko Imana yamuhamagaye mu rusengero nyina yaramujanye acutse natangiye kubayobora nkiri umwana none ndashaje imvi zahindutse iki uruyenzi n'abana banjye bari hagati muri mwe ni mu Yehova ariwe ministeri yanjye hari wanshinje ndashaka kubabwira iki kintu umukozi w'Imana umupastori umuririmbyi mwe mwatangiriye muri Foursquare n'abandi batangiriye hano muzarinde musaza ariko mwumva ko umunsi umwe mwahagarara mukavuga ngo niki mwajeje rero sinza ntekereza ko natangiye muri Kimisagara sinza ntekereza umunsi nzaja muri retraite mpaye isezera Imana ibagirire neza ngiye gusaba bishop asengesha iri teraniro kuko mesaje Imana yambaye mukobwa mudame mwiza narakubonye umugabo wawe niwe narinze umunsi mukora ubukwe ayiwe ndavuga ngo rene harya yari yaje kuririmba ayiwe akazina kawe sindakamenya neza
Yes, imani kugirira neza. Nza ndiye ukuntu uzuririmba. Ariko ministry barimo. Temukaze mutinda kubyo mwatangiye. Muze mutinda kubyo mwashaje. Yisomye mu gitabo cy'Abaheburayo. Haza havuga gucya ngo muzirikana baba mwibuka babayoboraga kera. Ariko bakavuga ngo muzirikanike. Aha. Kwibuka no kuzirikana ni kimwe. Kuzirikana no kugira gute? Nukureba cyane. Kabireba cyane. Uzirikane. Iherezo. Iherezo ni kintu gikomeye. Imana ibagirire neza. Ubuzima bwawe. Urakoze.